kandi nzozira ubutumwa. Ndi mukureba nareba nzopfa. Ni mukubwira iwacu nkamubwira nti njyewe ndiko ndabona ngiye kuzopinga ibintu nibamara banica. Buriya upfuye byogenda gute? Ineza yawe yavugwa n'abantu bangahe babare. Ibangubara mu mutima mu bintu byoroshye uko impanda yovuga ubunyine kandi iherezo ryanabaye. Urebye ibintu biriho kuri iyi si biratwemeza ko ejo twiriwe twatwiga ibintu ibiriho kuri iyi si batubwira uburyo abantu basigaye isi yayibwira abantu ngo umuntu nde ngo ntiyavutse gusa ngo umugabo n'umugore. Oya, ibintu birahinduka. Ejo nibyo twiriwe twatwiga mu nama, twiga uburyo umukobwa avuga ngo si umukobwa ni umuhungu, umuhungu akavuga ngo si umuhungu ngo ni umukobwa. Ese birashoboka ko umuntu ashobora kugaragaza ineza ku bantu bose? Bibiliya ndizi kabisa, Bibiliya ndizi ivuga ibidashoboka, Bibiliya ndiyovuga ibidakunda. Imana yarahumekeye abantu, ntiyovuga ikintu kidashoboka cyo kunanira gusa wewe kikakunanira. Iyo kikunaniye usugira ngo none ndirishoboka. Wananiwe no gusenga azavuga ngo nuko kabya ngo ariko nabo barakabya ngo umuntu ngo azasenga ngo gusoma ibiriya ngo nabiriya yavuze ngo ntawuzi nimba zanabikora. Wabanje ukareba ibyawe ko aribyo baba bavuga. Iyo kontorori ufite wa kontorori iwawe. Aha, tumushe kwa waneretse ineza. Ineza waneretse ineza yambaye komeza wanyeretse ineza. Ineza wanyeretse ineza nimba Imana yarakweretse ineza wewe uyeretse bangahe? Ninde wiyeretse ineza wewe? Iyi Imana irahari turayizi nawe urayizi. Ineza y'Imana niyo yakuramukijeho, ineza y'Imana niyo yakugejeje mu kazi, ineza y'Imana niyo yakugaruye, ineza y'Imana niyo yahituma uhumeka, ineza y'Imana niyo itura urambura ukuboko, ineza y'Imana niyo ituma itera intambwe. Iyo neza irahari. Waze umaze kwereka abantu ineza yawe bangahe? No, tujyanye na madama tugiye gusenga ngo ashike yamasimbukira ngo sheri apanaga yanyamfata gutya mu ijosi ngo bitesheri wanje. Ndamwira ndi ni sawa ameze neza nose nari nkigize gute aterega narabyaye ati kutaje kunteba. Mbwira madame ndi dore basheri banje ngaba ntugire ngo biroroshe. Urabona namwe ndetse kubera ko nagiye mwereka ineza kunegera yisanzuye ariko kubera madame arabizi nyine ko nza nkunda kubagenderamo kujya kubafasha yarabizi nyine. Nta muntu wokorera Imana adafite urukundo rw'Imana. Ntibikunda, ntibikunda kugira ngo ukore imirimo y'Imana nuko muri wowe haba huzuye urukundo, rwa rukundo rukomoka ku neza. Nanirwa gukorera Imana aho ibitugu ngo ariko araza kudefanda igihe abandi barangirije n'abarya nabarya none se barya bakwigisha singira ngo nabo baradefanze. Wakwitonze ariko mu bwenge habamo ineza. Umuntu udafite ineza nta muswa wamenya kugira neza. Ineza iba mu munyabwenge. Umuntu ugaragaza ineza ni umunyabwenge. Ndashimira Apostle. Noneho nari nsa nkaho bandengereje umwanya ariko ngo avuge mererwa neza. Iby'amasaha sinasubiye no kunabitekereza. Asanzwe avuga neza ariko buriya
iyo uvuze ikintu utabamo umuntu aza kwita ukundi iwe kuvuga biriye birumvikana ijana ku ijana keretse umuntu udashaka kumva kubera iki turabizi twese imana yamuhaye impano yo kwereka aza yereka jewe nyine nimba atarakubona ube wihanganye ariko na ya nuko wabivuze nayo navuze ngo ndaza kubivuga nayo navuze ndabivuga nje nyine ko nanezerewe ni kuriya yakoze kijanye n'ubushumba mane guhesa umugisha nasubiye ndagukunda kandi nubwo nagukundaga ariko nakunze cyane ngira ngo njyewe ni nuko nagize ibahati mbi njye ndibambaye teme none ndimuze kuvuga mutari koze ubundi ko ariho teme uriya wacu ga yabivuze none ko agiye mu bindi byiwe ntayo bampaye kubera ko ndi umusangwa njyewe baza bama bamfata nijoro bakambwira ngo ejo uzavuga simba nk'ibihinduye none ngababwiraga ndi sinateguye nimureke icy'Imana ishira mu mutima wanjye kubera ko ndi uwahani niwumva rero ariko ndaza ngo kubihuza gatoya n'ubundi ijambo ry'Imana riza rigenda rihura ndaza kureba kandi nanjye nshiramo nyine bene uko nguko usange birahuye nuko ndareba ukuntu mbijengajenga nimara mbihuze dusome rero ijambo ry'Imana urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi ibice bine n'umurongo wa gatanu twakiriye n'abari ku murongo w'ikoranabuhanga inshuti abavandimwe murakaze imana ibaheze umugisha duhaye kaze urubyiruko naringiye kari kagiye kunshamo urubyiruko murakaze tunashimira aposo kuyerekwa rikomeye yo gukoresha ibiterane by'urubyiruko ndabakunda nanyu kundi urubyiruko rwose ariko kandi cyane nanjye ndiko ndagira ngo wenda rimwe tuzifashisha dusangire nabo noneho dutumire urubyiruko rwonyine rutarimo abasaza n'abakecuru bagende nabo baje kureba abandi babareba hanyuma twibanire n'urubyiruko tuganire biriya yavuze twese twabiciyemo none tubiganire nico gishobora gufasha ikintu twakoze nabi nditworeka abandi ngo bagikore nabi kandi muza mutwemerera ibyo twakoze amafuti tubikosore mwanze ngo natwe twara ngo namwe mwarabikoze natwe turabikora twaba twaturera nabi muze mutwemerera ibyo twakoze nabi namwe ntimwongere kubikora nabi bibiri iravuga ngo Abafilipi bice bine n'umurongo wa gatanu ineza yanyu imenywe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi n'akarongo kagufi gusa ineza yanyu imenywe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi rwandiko Pawulo yandikiye Timoteo wa kabiri rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikira Timoteo ibice bibiri n'umurongo wa makumyabiri na kane haravuga ngo ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane ahubwo akwiriye kugira neza kuri bose agakunda kwigisha akihangana amen ngira ngo niba ari mu mwanya muto cyangwa se munini reka dusangire iri jambo mugaragu w'Imana yavuze ibintu biremereye cyane nasanze umuntu udakuze ntiyokumva umuntu udakuze ntiyokumva ibyo yavuze kandi yavuze ibintu byo hari ibintu nize ko ndashimira Imana ko ngenda ngera ku bintu kugira ngo numve ndagira ngo nigeze kubivuga nigeze kubura diplome igihe kirekire none ndavuga ngo nini fata ti wenda hariho ikindi kintu gihinduka ngo nifate nsanga ni kurya nta gutwi kwazamutse nta kuboko kwazamutse nta menyo yiyongereye nsanga n'ibiryo noneho
ngenda niga nsanga rimwe na rimwe kenshi abantu bumva ko babana n'Imana no gusubizwa yaronse ibintu yabonye ibintu noneho azavuga ngo Imana izimwumva ngo yasenze buke ngo Imana iramwumva akumva n'iby'agaciro kanini kuba afite ibintu kuba yarasenze agasubizwa noneho wagira ngo urabivuga utari ko nyamara ibintu bakabaza ngo se buriya hari ikindi afite hari akazi bati ntako bati se hari inzu afite bati ntayo hari imodoka ati ntayo bati buriya n'ishari rihari tuma bivuga ngo ntaco bimaze nigeze kwicarana n'umuntu umwe aricara ngo amara aravuga ngo nuno hayambwira ambwira amakuru ngo sariri ngo mukozi avuga umuntu w'umupastori ngo umupastori ngo uze usenga ngo ageze igihe ngo ngundi bumenye igihe yatangiriye gusenga ngo utagira ngo n'inzu nimwe ngo nakazo kandi aho yari kwavuga nanjye ntayo mfite eshitse nuno tingo ngo iki ati umuntu azasenga akavuga ati ntagira haba naho gutaha yari n'umugore kandi nawe ndimubwira ngo yari yoroshe none uku gutunga inzu niko gutunga Imana tugiye kuganira ijambo rivuga ngo ineza yawe imenywe n'abantu bose ineza ndaganira ku neza noneho inze kubihuza gato ese iriya mirimo bari kubavuga ikomoka kuki Pawulo yandikiye Abafilipi abandikira ijambo risa n'irigoye arandika aravuga ngo ineza yawe baturirimbiye ineza y'Imana ndaza kubigarukaho gatoya baturirimbiye ineza y'Imana umuririmbyi wari kuturirimbisha yavuze ngo gerageza ngo wibuke ikintu kimwe ngo wibuke ineza y'Imana oya nje simvuga ineza y'Imana ndavuga ineza yawe nje singiye kwigisha ineza y'Imana oya ndaganira uyu mugoroba ineza yawe Bibiliya iravuga ngo Imana igambirira kurema umuntu mu shusho yayo ngo tugire ishusho yayo kandi ngo duse nayo ese birashoboka ko umuntu ashobora kugaragaza ineza ku bantu bose Bibiliya ndizi kabisa Bibiliya ndizi ivuga ibidashoboka Bibiliya ndiyovuga ibidakunda Imana yarahumekeye abantu ntiyovuga ikintu kidashoboka cyo kunanira gusa wewe kikakunanira iyo kikunaniye usugira ngo none ndirishoboka wananiwe no gusenga azavuga ngo nuko kabya ngo ariko nabo barakabya ngo umuntu ngo azasenga ngo gusoma ibiriya ngo biriya ngo nabiriya yavuze ngo ntawuzi nimba zanabikora wabanje ukareba ibyawe ko ari byo bahabavuga iyo control ufite wa control yawe aha tumushe kwa waneretse neza ineza waneretse neza yambaye komeza waneretse neza ineza waneretse Nimba Imana yarakweretse neza wewe uyeretse bangahe ngiye kuvuga ndiko ndahaha ibintu ko ndabihaha ko ndikusanya neza kandi nza nkunda gusa n'uwa ubushanya n'abantu yumba mvuga nsa n'ugiye kubushanya n'abantu ninde wiyeretse neza wewe iyi Imana irahari turayizi nawe urayizi
ineza y'Imana niyo yakuramukijeho, ineza y'Imana niyo yakugejeje mu kazi, ineza y'Imana niyo yakugaruye, ineza y'Imana niyo yahituma uhumeka, ineza y'Imana niyo ituma urambura ukuboko, ineza y'Imana niyo ituma itera intambwe. Iyo neza irahari, waze umaze kwereka abantu ineza yawe bangahe. Pauli yandikira wa Efeso aravuga ngo ineza yawe imenywe. Hari ibintu tutaza dushaka ko n'abana bacu bamenya. Hari ibintu tutaza dushaka ko n'abagore bacu bamenya. Hariho n'ibintu tutaza dushaka ko abavandimwe bamenya. Hariho ibintu tutaza dushaka ko abandi bantu bamenya. Ariko yanditse gute? Aravuga ngo ineza imenywe. Kandi n'abantu bose. Wangu wangu tsewe wenyine ngo ngwino hano tambuke hano imbere ube ngo utubwira ubuhamye hari winzira 15 z'ubuhamye hariho no kwihamya hariho n'indi nzira yo kwihamya wewe wenyine ukihamya ukavuga ngo ikingiki ndisire nacu iki muri areno y'abantu bashaka kunanirwa bazakona kuvuga ngo bakuriya ngo kwivuga ndavuga Pahoro twarabanye ndi yabanye haba na data nasogokuru ntiyabanye nawe tubivuga kubera ko biri muri bibilia ariko buri mvuze aposto nkamuvuga iminsi tugendanye niyo tubanye mbamvuga ibyo nzi nibyo nabonye nkavuga ndi yangiriye neza gutya kabivuga sire nibyo kuri mundu ushobora gukorera imana ndaza kubigarukaho muri we ndaza kuvuga ibintu bigize neza ni ibiki bigize neza kugira ngo tumenye neza ni ibiki biyigize ese umuntu agizwe niki la definition uja gusobanura ikintu ukavuga uti mudaheranwa umuntu agizwe nibi yabuze kimwe buri umuntu abuze ukuguru kumwe kuri hariho ibintu kera byabihindu iya gize nijisho rimwe gusa hari ibintu byabihindu agirindi sin kandi sinje we gawarishizeho uriya upfuye byogenda gute ineza yawe yavugwa n'abantu bangahe babare ibangubara mu mutima mu bintu byoroshye uko impanda yovuga ubunyine kandi iherezo rya nabaye urebye ibintu biriho kuri yisi biratwemeza ko ejo twiriwe twatwiga ibintu ibiriho kuri yisi batubwira uburyo abantu basigaye isi yayibwira abantu ngo umuntu nde ngo ntiyavutse gusa ngo umugabo n'umugore oya ibintu birahinduka ejo nibyo twiriwe twatwiga mu nama twiga uburyo umukobwa avuga ngo si umukobwa n'umuhungu umuhungu akavuga ngo si umuhungu ngo n'umukobwa ubu ndangumba ikibonetse ejo njye buriya hazabigenda amenya amakuru kaza nsanga yageze kuri tangumbe iraboneka gute iraboneka ubundi buryo bwabonetse machine ziri hari kandi nzozira ubutumwa ndi mukureba nareba nzopfa ni mukubwira iwacu nkamubwira nti njyewe ndiko ndabona ngiye kuzopinga ibintu nibamara banice nes nimba Pahoro yarazize ba Petro na bari abandi bose bakishwa ba Pahoro n'abandi bakishwa kubera ubutumwa nzapfa zapfa
nimara nje mu ijuru kwerekabisa aho kugira ngo ngomfe kuvivura ikintu kitari cyo kitarinjira mu mutima ngo ngivivure sinzokivivura haba nubwo isi zosobanura ikasobanura igasobanura umwuka wera taranemeza nabwiye abantu ngo se kuki ibindi tutakibaza imana kubera iki tutakibaza imana ngo se ibi byaje nibyo wamuka bibiri navuga ngo Yesu yaravuze ngo uwo mwuka ngo azabibutsa ibyo nababwiye ngo namara bigishe ngo ababwire n'ibisenda kuba sema haleluya kubera iki twadutegereza ngo isi abari yitubwira ibyenda kuba Imana yaradusi Yesu Kristo yaraduhaye umwuka wera uzoza utubwira ibisenda kuba nibiza tumenye ko ari byo cyangwa atari byo ejo nabwiye umuntu namwira ngo se nimba bafashe mwihangane iyo mu mutwe hagize sinza mbasha kwihangana ndamubwira nte se nimba mwihangane nta nasoni turanabitinya kandi biriho nimba bafashe intanga y'umugabo n'umugore bakayijyana mu wundi cyangwa uyu mugabo akayishyira mu wundi mugore ngo ababyarire uwo mwana sekuru ninde igisekuru zakiwe ni iki mwuka wera arahari sema amen mwuka wera arahari mwuka wera aracyavuga mwuka wera niwe twasigiwe uzoza utubwira ibintu isi zoza ivuga umwuka avuge isi nivuga umwuka avuge sema haleluya abana b'imana tuzoza twumva umwuka ineza yawe imenwe n'abantu bose ineza yawe no nageze imana ngasomira ijambo kibaza uburyo ineza y'umuntu yomenwa n'abantu bose ngabiyoberwa naho ni ibintu byari byaranuwe sinabimenya ko social media zizabaho umuntu azakora hano ikintu kikamenyekana mu Burayi ejo numvise ibintu umuntu umwe yarambajije nkunda kuvuga twatanga inama saa tatu dusoza saa yine dutangira saa tatu dusoza saa kumi n'imwe umuntu arahanandikira nicaye ngo se ko ntahe mvuga ndamubwira ngo numiwe kandi ndacanye ntekereza niko nayo mane nsubiza ubwenge ku gihe ndebe ukuntu bimeze ariko tuzaturirimba indirimbo tuzajye twumva Yesu we ndahinduka nta ndirimbo izivuga gutyo abantu barahinduka la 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 Yesu we ndahinduka iyo ndirimbo ndayibaho ni ya kera none ni nga ku mutima umbwiye ni ya kera ariko kweri baho konda ngo Yesu wenda ahinduka nimba nagize ya kumana ariko Yesu tara nuko reka tugaruke rero ku isomo turebe ibigize ineza ineza igizwe n'iki ndavuga ibintu bine nimana ndabisobanura bwe ineza buriya yesu icyatumye atandukana n'abafarisayo n'abasadukayo n'abanditsi n'abariya abantu bose nta kindi cyamutandukanije nabo yaravutse nk'abantu yararize yararushe yarababaye yesu yagize ubwoba yageze n'ahantu ageze igihe cyo gupfa ngo abwire imana ngo se nta yindi nzira yagakiza nk'ukuyiye Yesu yarasenze Yesu yarariye ndetse mu bantu bavukiye ahantu habi Yesu nana we abarimo umuntu wavukiye mu muvuri
kandi ndetse bisa naho bigaragara na se ntiyari ameze nka neza kera kose umubaji yari umuntu wa nyuma cyane umuntu none ubu nyine nibo bagezweho ababaji si bo bafite ifaranga izi nzugi zose n'utubati umuntu ukora asiga araburwanira ndakwakiriye muze urakaza imana iguhumbugisha nuko ariko we mbega ibintu we sema amen ariko kuva kare hano hari wakantu gafunze sinza nere ko ariko gupima iby'umwuka nzambipima cyane cyane nabipimye no kubaririmbye twaje twari tugiye ngo gufatika igihe cyagehe batambye bagatinda cyane nari numvise nka hasa n'ahatungana ariko umuntu uko aratera haleluya ahangaha sinza yandi sinza baha bayizinga gupima gutya Calvary gupima ndapima nkumva sinzi ibintu tibyabifata eh ko ndabyumva abipimye rwose buriya nageze numva hazabiyumbwiriza mukankwega none ko numva mumbwira ngo igirayo girayo ai kikirere cha ningende iriya nuko ineza narivuze ngo icyatandukanije Yesu n'abandi bantu n'ineza yerekanye yerekanye ineza aruha ineza yiwigera ku bantu batari bakwiriye kugirirwa neza abantu baratangara n'abigishwa bigeze gusana ngo yicaranye n'urya mugore w'umusamariyakazi wari ufite abagabo yari afite umugabo ugira gatanu cyari kizira umuntu wari waranenwe bakareba bakanamunena no kuvuga ngo ntakaza avoma igihe abandi bavoma akajya kuvoma saa sita z'amanywa abandi batari ku mugezi murebe uko kunenwa ikintu cyabatangaje ni ineza yesu yeretse uriya mugore sema amen yesu cyambere yakobo bice bitatu n'umurongo wa cumi na karindwi wa musomyi wacu cyambere kigize neza ihute nimara nishaka ndavuga iki kimwe gusa yakobo bice bitatu umurongo wa cumi na karindwi ariko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buraboneye kandi n'ubw'amahoro n'ubw'ineza n'ubw'iki n'ubw'ineza banza wicare icya mbere kiba mu neza n'ubwenge mu neza haba ubwenge ndakubwira igituma haba mu bwenge mbuye n'ubwana narinje mbura n'ubwana bubiri noneho kamwe mbona kasa n'akagize bene ubwana nyine bwo ku muhanda kamare karambwira ngo se ntiwumfasha nyine nabonye ko atameze neza none ndakabwira ndakegera nyine nubwiye nko kwicara kugira ngo nkegere neza mbone uburyo tuvugana nuko ndika kwari twandaga ndika nyine mwereka gutyo kugira ngo tureshe tuganire ndamubaza ndetse ufite mama ati ufite papa ati ko mpamona ku mubiri utameze neza urarwaye noneho kubera ko kera nari nitse ngiye kukaganiriza mbona rero karafurashe
ko turumvikana ubwenge muneza haba ubwenge kuko umunyabwenge ntagira agasuzuguro ntaza asuzuguro nagiraga umukristo umwe twabanaga kandi naramukundaga pe ariko yagiraga amarori nta muntu yageze aramusa aya bene uyu muntu uciriritse none nkicara mure naramukundaga birenze uko nshobora kuvuga no gukunda umurimo w'Imana yakundaga umurimo w'Imana noneho kandi akaba ari umuntu ufite nyine udufaranga nkamure nicyo buriya njyewe nyine nkakuriya nza nicara mpayingira ngo ndebe abakristo ndebe umuntu uburyo azayitwara mu rusengero ndebe uburyo abapanze twaye turamya twaturirimba nteye haleluya paye nsenga kamuneka kamenye igihe azafurahe igihe azanezerwa ese ni igihe twaturamya cyangwa tuta ni igihe bateye haleluya ni igihe cyo gutamba nkamumenya kugira ngo nzabone uburyo mufatisha kuki igihe cyo kuramya no guhimbaza kunza mbona utagize kamenye icyo ari bumbwire ko biba bimeze noneho ngo mare ndamwe ngo buce ndamubaza ndese ko nzambona utazuramukanya niki ngo yenda azabishaka ariko kamenya ko atazashaka kuramusaba abantu baciriritse ngo buce mfata umwanya ngenda nje kubwira Imana ndayibwira ngo ndashaka ko uyu mugabo akizwe birya yavuze ndashaka ko uyu mugabo akizwe nasengeye ku ntebe azayicaraho imyaka iye ibiri kubera ko namukundaga uburyo azakorera Imana ariko nkareba iyo kamere atereka abantu bose neza akaba ari njye yereka ineza ngubwo ndi umushumba we ndahudumi umunsi umwe mbagera saa cyenda mfukama kuri ya ntebe mbwira Imana ngo Mana iri uri ijoro iri ejo ni ku cyumweru imbaraga z'umwuka w'Imana zifata uyu mugabo ahinduke uhindure umutima wiwe amenye abantu aha agaciro abantu ubwenge buzabutu ese turi kumwe mu bwenge haba mu neza umuntu udafite ine nta muswa wamenya kugira neza ineza iba mu munyabwenge umuntu ugaragaza ineza ni umunyabwenge nuko ngo buce umunsi umwe noneho ngo habe ku cyumwe uwo munsi na license nuko nyine twarubatse itorero nuko ryari rimeze yicaraga kuri esikariye ya mbere turaririmba ariko tukaririmba mpamvu ariko Mana ariko nasenze ugerageze mbona avuye hariya yisaha ngo mbona arise ndavuga nti kandi umutego uba wafashwe ngo turirimbe mbona agize gutya kandi iyo myaka yose nahagize imyaka umunani ubwo niho nari mbonye agira gutya mbona agize gutya mbona ageze gutya amaze munezerwa kaza niruka nkiruka nkagerirya nkiruka nkagerirya ngo turangize aravuga ngo ndasaba ijambo ndari guhaye yamavuga ngo uyu munsi ngo ndakijijwe abwira umugore ngo natambuke ngo batambe bombi maze aramusaba ubwenge buragaruka muneza igizwe muniki n'ubwenge nicyo gituma yamwandika aramubwira ngo ineza yawe imenywe n'abantu bose kakana gatwaganiriye ndaruha nkuri faranga ariko nyine ndazimuha ni ikintu Imana yari nkorengeze mu modoka ariko uyu munsi nahumiwe noneho sinkivuze ndagicecetse ariko mbabwiye ko nahuye n'igitangaza kuva nabaho namenye rya jambo rivuga ngo ishobora gukora ngo ibiruta ngo ibyo dusaba ngo nibyo dutekereza Imana yankoreye ikintu ndi mu modoka ndakiranutse imbere y'Imana ntari bwigere ntekereza ngo ntekereze ko cyo uzi kuza usaba ikintu ariko ukagera ahantu ukabona nyine uri kurasaba ngo ni nk'amarangamutima yasariho ariko nanjye nari nakoze akantu hirya y'ejo nakoze akantu k'ineza ko kwiyahura nza nkora ibintu bimwe byo kwiyahura
konda narambiye ko nshika ngo mbwire wacu cyane niwe mbaye mbonaga nubwira ayo makuru na wakanumva ukuna ndama ndangiza gutya name mvuduka ndayamubwira ntararuha nishara ni kumutima haye mbwire Muneza inezi gizwe n'ubwenge habamubwenge sema haleluya hari umuntu ngo ananiwe kugirira abandi neza ananirwa kugira neza ngo bukera hatunze ndagunda kuvuga ya makuru ngo ingaziranyagwa ngo zibari kunyagwa wabaramaza ati singa zose zagiye ati zose zagiye ati pe wari waragabiye bangahe ati nta numwe zanyazwe kera wananiwe kwerekana neza wananiwe kwerekana neza inkweto icenda amaguru cumi n'ane urayamanitse mu nzu imyenda ufite varize eshatu bwace mwe mbebaza ngo zari imyenda n'ubundi zari zarayibabariye ivarize zitatu ubu hawe uzibika ngo zigire gute Yesu Kristo aje izo varize ntizosigara ukazamukana n'abantu bari bafite umwenda umwe twari ni waneretse neza ineza gira songo yiturwa indi siko bagaze bacu mugane sinigeze kubabwira ko imbwa ari zi ngo ari zi naje nashize hiya gatatu ariko ni zibiri nizo basogokuru bagaze bacu mugane ngo imbwa ni isi ngo ni ugusaba uwo wimye no kwima uwo waguhaye munda akaguha bwaca ukamwima izo mbwa ise ni zibiri mwe ko murumva ari imbwa zibene ziriya zo hanze aho ninjiye muhavuga se ya gatatu nashize ariko reka nireke wakumva ari igiye kurangama cyane mvuga izo basogokuru bavuze cyo ni kimwe cya kabiri ineza igizwemo kandi n'urukundo mu neza haba urukundo niryo ryarindi bavuze nta muntu wokorera imana adafite urukundo rw'imana ntibikunda ntibikunda kugira ngo ukore imirimo y'imana nuko muri wowe haba huzuye urukundo rwa rukundo rukomoka ku neza reka dusome ijambo ry'imana wumve abakorinto ba mbere rwandiko rw'abakorinto ba mbere 13:4 mu neza habamo urukundo iki ni ikindi kintu kigizwe n'ineza umuntu adafite urukundo nta neza ushobora kumubonamo ntibikunda nicyo gituma ndaza kwagaruka banza usome urukundo rurihangana rugira gute rurihanganaho rukagira neza rukagira gute ndasome ibyanditswe taza kuvuga ngo nibyo mpantoragura urukundo rukagira iki rukagira neza mu neza habamo urukundo kurya kubona umuntu afashe amafaranga umuntu agafata amafaranga akagoha wamara ukanze ushima imana muri we harimo urukundo nicyo gituma muza mubona ba data na ba sogokuru batari bazi imana ntibari bazi imana ariko akamavuga ngo kwanaka nta mata hari kwanaka nta mata ntibameze neza mugende mwabwire agafata abantu batatu akaza bakamira ni ukuvuga ko uru rukundo rubamo kugira neza ese turi kumwe iyi ubundi umuntu wese waremwe n'imana tubanze tureke ibi mbaye mvuga si ibyo mu nzu y'imana gusa n'abantu bo hanze hariho abantu bo hanze basabagira neza kubera muri we harimo urukundo rurya rukundo rw'iki rw'imana nirwo ba data na ba mama bagiraga akareba umuntu aza gutambuka ati ngwise nguvuye uti mvuye aha ngaha waraye ati naraye ngo none ko uca ku mazu ngwise ko uca ku nzu ko ndihuta ngwira ijoro ngo hari aho wariye
ubanze ucyano mu rugo none twebwe ni soneri soneri nzamvuga ibyo nzokora inzu zose nabayemo z'abandi karya karyango gatonza ngasiga titwa tugakinga twaravuganye na madame tugakinga karyango atazagira umuntu unyagirirwa hanze cyangwa agasonzera hanze simbabwiye ngo mubikore kandi ntihabura uvuga ngo kuburiya ngo nuguturage utuye umwijuru uba wewe kandi sinji wawe uzokinga nigeze kunyagirirwa iruhande rw'inzimwe ndakomanga nza kugira ibahati akaba ari agapango katari karekare ndakurira ndasimba narima n'ukuri uko mbabwiye n'ukuri tasingabije subwira ngo mvuge nare unaruriye igipango ndasimba simbira imbere kubera ko nari maze kumva natose n'imvura nakomanze ndahebura ndurira ndasimba simbira indani ntabe nandinjira bono ko mwumva mwebwe ibyo bintu biroroshe hanyuma mvuga ibintu bimwe biri fonde nubwo bizabigora abantu kumva biri fonde twamara tukava ngo imana ngo izidukingira ngo niyo murinzi wacu ngo izikirinda ngo igakinga inzugi ngo iyukinze ntawe uzukingura none nimba izikinga waretse gakinga kariya karyango gato hari ku ijoro iyo ribaye ndahakinga kuko kamwe ijoro ngo nirya barozi n'imbwa n'intana ariko sivuze ngo ntacyaha kibirimo ti principe numvise mu mutima wanjye nigeze kwabwira ko ahantu twari ducumbitse abana abanyeshuri bose ikigo cyageze kiza kunywa amazi wanjye kubera ko ariho hakinguye ngo buke ndababaza barambwira ngo mwerege ibipango ngundi bo twemera ngo kandi ngo usanga bamerewe nabi kuko batazabakingura ati ntawe ukomanga ubundi igipango gikinze hatari wawe hatari n'inshuti ntiwopfa kwakomanga muntezaba urukundo ntawe ashobora gukora umurimo w'imana muri we hatarimo urukundo niba nuryoza muheza umurimo akavuga ngo nta mwanya afite hakunze ndangara nzanyoberwa imirimo y'imana nimba ari yiremereye cyane kuruta iyo hanze ugasanga umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu si umuririmbyi si protokole ntiyokoropa mu rusengero ntimumubwiraga ngo baraje kureba abandi ngo baje gusura abandi si umwingizi ntaza asenga ntaza asurana ariko akaza ngo ni umukaruvari uku kwicara wamara kwifata n'umurimo uku wa ni umurimo uzawuhemberwa kubera ko uzawisokoza neza uko ari abantu boregereta ubu nyine impande ivuze ubu impande ikavuga uwo utangara ubusore bwapfuye ubusa sinza ndirira ubusore njyewe nanjye mfatwa vuba namye nkora ndakora nama nkora nagiye mu byo gusenga ndasenga nshaka imana ndayishaka korera imana ndakora sinza nicuza nta naho nzanavuga ngo ndegerete ngo nicuze ngo hasi ndahakoze aya maze gukizwa sindicuza ndanamunsi n'umwe kandi sindasubira inyuma nzasubira inyuma kugira gute kubera ko ari heza se subira iyo navuye haya ntanabwoba sinzananikanga sinirasa sinzanikanga ngo ndasubira inyuma yesa mfashe ngo nsubire inyuma muhayingira gute sinjega wiyoboye narakoropye ndakoropa mu rusengero ndakoropa kandi murabizi iriya ruguru tukiri iriya ruguru muri kongo umuntu w'umugabo washatse ngo uri kuratora ijerekani ngo uje kuvoma mu mukungu ngo uvome ijerekani ngo uzane warashatse ufite umugore nageze njyana n'ijerekani ngewe nakoze porotokole ndayo n'ubu nza nikora hanyuma wewe uri gike ntabwo uri umusore wambaye ibyo tutambaye si ipantaro dore ko twese zana dukwiriye noneho kumu intelektuali abanga ukukuru uzubona iyo aposa haya simba ukuri andi yize uzomaze kwatize
ndeke njewe kandi wize nyuma yanje matematiki wayize narayirangije biology yiga narayirangije fiziki yiga narayirangije pedagogie niba warize muri pedagogie narayize methodologie histoire geographie narayize wabyize nyuma yanje none kwa uzamura ibitugu sirya wize sionize matematiki yari yahinduka physics yari yahinduka x kare yari yahinduka sirya none equation de second degree sirya none nandwa gukorera imana aho ibitugu ngo ariko araza kudefanda igi abandi barangirije nabarya bo nabarya kono ni kitanga none se barya bakwigisha singira ngo nabo baradefanze wakwitonza ariko ai tojene yaravuze ngo uzotinya abantu batatu sema amen ineza yawe ine abantu ntibazagutinyira amashure abantu ntibazagutinyira inzu abantu ntibazagutinyira kwiga abantu ntibazagutinyira igifaransa n'icyongereza abantu ntibazagutinyira wavukiye abantu ntibazagutinyira utuye bazagutinyira ineza iri muri wewe sema haleluya niyaba mva ariko ningitangaza boye gusenyera inzu utaraberetse neza nkuko kwima ndakubwira sinigeze kwabwira nigeze kujya gusenga muri burakeye saa kumi ndagenda ngo nje kugera ku rusengero sanga niba gifunguzo ndagaruka ndireka nje kuzitora ngo ngaruke gutya ndangiza ibihungu byari nka bine byanyoye ko baragenda bavuga n'ijwi ngo ngaruke ntese ndaca bariya abantu he nkundi mutima nama ngo ariko umuntu w'umugabo yo kwamagira ubwo bataramukubita ndavuga ndi ariko n'ubundi nyina ariko ngenda nyine nawe urabona ngenda nzirwa naho nini bankubita rimwe nanjye simbura uwo nkubita ngasimbuka none aho hari haleluya abantu banyoye bigeza nkabo batere haleluya se aya ikonwe uko mvuze ndakiranutse ta bwana sifi wiraho nga ndagenda ngo mare gushika ndagezeho babiri bama baritanga imbere ndahagarara ndaceceka baramwe ngo esuvuye noneho umwe ngo andebe atrikrikrik umwe atu uni pastori wanje uyu ni pastori wanje arambaza ati paste uvuye ndi nibage wifunguruzo nizo ngiye gutora atuje gusenga barabizi kwanza nje gusenga muri burake ati atigenuje gutora ifunguruzo wagize ngo yandeke iki neza namweretse niyo yantabaye kandi nkabikorana urukundo sinzi nigeze kubabwira umwe abagene abakobwa baza babyarira ku nana noneho tujyanye na madama tugiye gusenga ngo ashike yamasimbukira ngo sheri apanaga yanyamfata gutya mu ijosi ngo bitesheri wanje ndamwira ndi ni sawa ameze neza nose nari nkigize gute aterega narabyaye ati kutaje kunteba mbwira madame ndi dore basheri banje ngaba ndugire ngo biroroshe urabona namwira ndetse kubera ko nagiye mwereka ineza kunegera yisanzuye ariko kubera madame arabizi nyine ko nza nkunda kubagenderamo kujya kubafasha yarabizi nyine nuko ndamanda ariko warabyaye nti wambwiye uba warambwiye kaza kuguhemba ndamanda noneho rero reka tuzobitegure nzaze mu rugo uko sinogwaho nabo bagira abantu bakomeye uko mpageze ntawo nkoraho ineza yawe imenywe n'abantu bose ikintu cyoroshye kandi nibwo bukirisitu bwo ku rwego rwo hejuru kuko niyo yari kamere ya Yesu Yesu nta bintu yigeze avuga bikomeye yageze ashika gusa ngo yakoze icyaha yasambanye bata amabuye ati
tumureke mbere kineza yanje uburyo izimera batutarakora icyaha namutera amabuye twogira kamere ya Yesu uko isi twoyihindura gusa nabwiye abantu ngo nogira ifaranga ngafa kuzita ahantu gusa bakazitora ntamenye uwayitoye ntitaye kuwa zitoye ariko nkamenya ngo umuntu yazitoye gusa okay biba birangiye kurinda ngo ubanze umenye ngo naka ese ko birumvikana mu neza harimo iki ubwenge hakabamo n'iki n'urukundo ntiwobikora utuzi urukundo nigeze kuza kubwira aposto namubwiwe n'umuntu nagiye gisenye kubwiriza ngo mare ndabwiriza ngo mare kubwiriza aranjana ngo aje kungurira costume ngo ashike arambira ngo reka nkubwire ngo abagabo ngushimira kinkahe mbwira urumva ko yari yamerewe neza cyane nawe yari yanezerewe n'ijambo ry'Imana arambira ngo ngiye kugushimira ngo abagabo ntiyavuze abapasiteri yaravuze ngo reka nkubwire abagabo ngo ngushimira kandi twari turavugana n'aposto arambwira ngo reka mugushimire niba hari abagabo wo kwirukira singabije singira amahimba sinza ndyosha ibintu sinza nzamura ibintu sinzi gusiga ikibi nzamvuga ngo ni kibi icera nkakibwira ngo ni icera kandi nawe arabizi aho tumaze kumenyana arabizi namamvuga ntuko nguko toya kayira toya gashamba kandi naraje namye nza ngo mpime nde sanga nibyo nanje yaneretse neza cya gatatu natinze reka ngire nsoze cya gatatu muneza habamwe imbabazi muneza habamwe iki imbabazi nta muntu buriya Pahoro kwandikira aba Efeso kubabwira erega hari ikintu abantu bazabumva bakagira ngo kiroroshe iyo bavuze ngo ineza akagira ngo ni oya kwereka umuntu ineza irimo ibintu bidasanzwe iyo weretse umuntu ineza haba harimo ubwenge wakoresheje haba harimo urukundo haba harimo imbabazi imbabazi z'Imana kandi ibi ngibi nibyo bigize Imana ibi gutunga ineza ni ugutunga Imana sinzi niba mbivuze neza gutunga ine muri wewe iyo hari neza ni ukuvuga ngo harimo Imana seka n'ibi biragaragara si ibintu byo kureba si ibyo gushishoza oya hasome Yeremiya 16:5 na Zakariya 4:10 Yeremiya 16 iransoze Yeremiya 16:5 hasome Uwiteka avuga atya ati ntukinjire mu nzu kandi ntukajye kuganya ngo ubaririre ubaririre kuko ubwo bwoko nabunyaza amahoro yanjye ndetse n'ineza niki n'ineza nabunyaza amahoro yanjye niki n'ineza aho n'imbabazi zanjye aho nabibakuyeho ni ku Uwiteka avuga yabibakuriye hiki ubundi iyo nibyo umugaragu w'Imana yavuze iyo wakoze kuko Imana ishobora gukora nico gihe Imana izikwereka ineza yayo yuzuye irimo ubwenge irimo urukundo irimo imbabazi Imana iravuga ngo nzabanyaga amahoro yanje n'ineza kubera iki nibuke ko Yeremiya yahanuye nyuma ya Yesaya Yesaya yarahanuriye abanyisirayeli akababwira ngo Imana ndishaka baramubwira ngo buke Yeremiya ngo agere aho ngo agire ngo asenge Imana namwe atoya reka aba bantu nagambire kubanyaga amahoro yanje n'ineza
iyo utagaragaje ubumana muri wewe hari ibindi imana izikunyaga uzobanze urebe ibikubujije amahoro wibaze ngo ise niki kibazo cyabaye niki reba muri wewe nibyo yavuze na mushumba yabivuze muri wewe ese harimwe harimwe imana mvuzi neza mba mvuzi imana Zakariya ibice bine n'umurongo wa 10 abahanuzi bwa Zakariya muri aba bahanuzi bandi bato mbese hari uwahinyura imishinga hari uwahinyura imishinga aho kandi bazanezerwa babonye timazi mu ntoki za Zerubabeli aho kandi ibyo birindwi nibyo maso y'Uwiteka acuragana mu isi yose ndongera namubaza nti ku murongo wa 10 nari mpashoje hasubire nsobanure ico nshaka kuvuga mbese hari uwahinyura imishinga ese hari umuntu wahinyura imishinga kandi bazanezerwa babonye timazi mu ntoki za Zerubabeli timazi ni abafundi nibo bayizi timazi ni kajya kantu baza bapimisha iyo bahabubaka kari mwamazi nivo baza bapima bagapima matafari kugira ngo barebe ko ari ku murongo timazi imana yari kubabwira ngo ijambo ryayo niyo timazi zidupimiraho buri imana ndizi turebera uko dusa nuko twambaye nuko turamya nuko duhimba izidupimira ku ijambo ryayo iyo igiye kutureba iziturebera mu ijambo rya ise umuntu ahagaze gute mu neza y'imana ise ko birumvikana saha twese ngo twisibi gutamba sibi ariko imana ingiye kutureba iziturebera mu ijambo ryayo duhagaze niko siko Yobu yavuze ngo inge ngire gute ngo nipime ku munzani ngo ndebe ko mpagaze neza wabwize ngo munzani yari kwavuga nuri upime ibiraye cyangwa ibiharage ibishimbo nk'ijambo tega niho tuzatugerera abakristo nigeze kubaza abakristo rimwe tubona twese ko tuzadutura umuntu wese ufite akazi wese nta muntu uzi utwerera mugenzi we munsi y'ibihumbi bitanu siko bimeze ba undi yagwaye aka invitation ifaranga nkeya ndavuze ku bantu bafite akazi si bitanu si byo bya nyuma undi iyo yahebuye urebye hano mu rusengero na sinzi mu wasangano muri Calvary abantu bateye imbere ntawomenya kuvuga ngo ibihumbi bitanu bishira hariya mu giseke munsi umwe nigezega kubikora njyewe ku rusengero bamare gutura ntimuyakungutere hasi turebe erega ni ukwigisha njyewe nsingira ubwoba ngira ubwoba bw'ikindi imana izambaza nta faranga mbaye nsaba ariko uko ndareba imitima bibiliya ivuga ngo tubashumbe nk'abazababazwa muzimene hasi turebe niba hari ibihumbi bitanu birimo turabibura ndabaza ndetse uko nta muntu utahanye bitanu watweretse ineza ariko tuzi kuririmba ineza ese ni gute wa ihambaye aho imana ikavuga ati ngaga nawe yinereke warangiza ati ibi bitanu sinubiguha nushaka umere uko umera ntazo ngo mukandi kanya data mu izina rya Yesu ndabizi kuri data uri imana nziza ugira neza haleluya imbabazi zawe zirarenze mwami Yesu Kristo kingura amadirisha hanyuma wakinguye ayahe wewe nari kakubwira ngo kingura umupfuko simvuze ngo barebe ariko niba twanatuye uwo uja kurungurukamo kandi sinje ububaye wa mbere na Yesu yahagaze ku kigega kazareba sinjewe na Yesu kandi niwe profeseri wa mbere mwana w'Imana ngo akazareba uburyo baha batanga ibisheri batanga
yara yarebyemo ukuno yarebamwe babatu bova social media bo kwa mabana andika akwa mabagacha mamara kugashoba kamagacisha kumbo ngo dore buryo ari kwareba mu giseke ngo ngo hareba matu nkababwira nti na Yesu yarebyemo niganye Yesu nimumufotore nawe hari cyo kiba gitwaye kubijyanye n'ijambo ry'Imana sinza ngiri soni no kwama ngirebamo bagatura bagasoza kababwira nti muzobaze Yesu ni wasiza bikoze yasiza tubwiye ngo tuye tukirebamo tiyavuze ngo tumwigane siko ijambo ry'Imana riza rivuga singabije kandi singabanije mbamba nigana data yararungurutse mu giseke nanje nkirungurutsemo cyakane aricyo cyanyuma muneza subwenge gusaba ubamo sinurukundo gusa sinimbabaze habamwe n'ubuntu harimo n'ubuntu ni nka kurya basigaye bateka bakazana ibirungo abaza bateka nari ngiye kuvuga ngo aba bacu hari utagiteka se n'abagabo basigaye bateka siko bimeze eh sibyo bashya eh rukarango namwe muraruzi kandi sibibi nanjige nari ku ishuri nari narabyize naweze nteka nyine nuko ni ukuvuga ngo birya biryo biryoshwa na birya birungo iyo baha bashiramo ibirungo ni ukugira ngo biryohe ineza igomba kubamo ibi bintu bine kugira ngo ineza iryohe ikwiriye gukora kwerekana ineza ukayerekana mu bwenge nshaka kuvuga ntiwagenda ugira neza ngo ugende ubiririmba ngo ibindirimbo oya aho ndabwenge ubukoresheje koresha ineza iri mu bwenge koresha ineza iri mu rukundo koresha ineza iri mu imbabazi koresha ineza iri mu buntu kubera yuko Pawulo yandikiye aba Efeso yarazi ibyiza by'ineza nicyo gituma yavuze ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose kubera yuko iri muri iri zose ubu nibwo bukirisitu bwuzuye cyo gituma bibiri ziva ngo dukunde n'abanzi urumva ko mu rukundo kandi ngo urukundo ngo ruzarwihangana urukundo ngo ntizarubonaho umuntu kibi kurya nubona wabonyeho umuntu kibi kurya rwagabanutse sinjega wabyanditse nubona ko uragenda ubwaya mbaze mudahera urumva ngo ngiye wosinza numva kurya kera rwapfuye harimo akantu kamwe kagiyemo katari keza mu rukundo nta kibuza ubona ahundi imbabazi ubuntu ntiharya bibiri ziba ngo ubuntu bw'imana bwagize gute bwarabonetse bantu b'imana we ni gute werekana ineza mu bantu muri karitsiye bazi neza yawe mu muryango bazi neza yawe mu bwoko bazi neza yawe abana bazi neza yawe ese umugore mu bana uje umwereka ineza ese mu itorero niki wagaragaje ni bangaje uzi bazi neza yawe biriya yavuze ngo imenyekane imenywe ije hanze abantu bayibone abantu babivuge abantu babiganire na Yobu yarabivuze amaze kurwara aravuga ngo ayabwira Imana arayibwira ngo reka mbaze nkubwire uburyo nagiriye abantu neza ineza ni imbuto y'umwuka ineza ni imbuto y'umwuka mu Bagalatiya ibice bitanu n'umuntu wa 22 ineza ni imbuto y'umwuka buriya ineza ibyarwa n'umwuka wera ise w'ineza n'umwuka wera kandi nta muntu utuzuye umwuka wera wagaragaza ya mirimo imana idufashe mu kugaragaza ineza nicyo gihe tugaragaza n'imirimo imana yaduhamagariye ngo iyo yateguye kera iyo mirimo tuyikoreramo iyo twari tugaragaza ineza ineza kandi ikomoka kuki ku mana yuzuye ubwenge yuzuye urukundo yuzuye imbabazi yuzuye ubuntu yuzuye urukundo icyo gihe tuba tugaragaje ineza yuzuye Pawulo yandike ba Efeso arababwira ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose kandi ineza yacu
titugomba kuyereka gusa abo a inshuti n'abavandimwe nabo tuvukana oya bibiliya yavuga ngo twereke neza ngo nibigoryi n'abantu batameze neza tugomba kubereka neza harahandu nasomye muri bibiliya haravuga ngo ineza y'Imana niyo yadukuruye ndatangara nasomye handi yavuga ngo ngo ineza y'Imana ngo izikura abantu mu byaha buriya urashobora kwereka umuntu ineza akarwa iyo neza wabweretse ikamukura mu byaha akaza ese birumvikanye nigeze kubwira abantu nsoza ndababwira nti muri wareba umupagano kwagenda ukareba umuntu w'umupagano w'umukene ntumubwire Matayi ntumubwire n'aba Efeso ntumubwire n'abagalatiya ko havuga ukagira umugambo ukavuga uti buri cyumweru nzoza muhe kilo cy'isukari cyangwa se buri kwezi ikilo cy'isukari gusa ikilo cyonyine gusa mu gitondo kwagenda kwa muntu cyangwa ku cyumweru kilo cy'isukari kwa kimwe ikindi cyumweru kwa muntu waza kumara amezi abiri akakubaza ati se ibi uzungorera niki unzihe mutima niko wamubiye kandi ndi umukristo ndasenga Imana uzageza ukwezi kwa kabiri akakubwira ngo usengera ukwezi kwa gatatu azaza utamutumiye kubera iki wamweretse neza ntiwarinze uvuga ngo muri Matayo haravuga gute ngo urumva ngo twebwe dusenga oya ngo caturamya neza bireke mwereke neza uhaye ukora kuko irimo ubwenge irimo urukundo irimo imbabazi irimo n'ubuntu Imana ibafashe Imana ibahesha umugisha amen.